Nova ngo ahanini ibyanye no guharanira inyungu z'umukozi cyane. Ni ibintu bibiri by'ingenzi guharanira inyungu z'umukozi ndetse no guteza imbere umwuga wacu. No guteza imbere umwuga wanyu. Hanyuma kuva icyo gihe kugeza amagingo ya ngaya ubona byo mwa intego zanyu muragenda muzigeraho. Mu by'ukuri urebye intego zigenda zigerwaho gufatanya n'izindi nzego zitandukanye cyane cyane inzego za Leta, Minisiteri y'Ubuzima, Minisiteri y'Abakozi. Ndetse cyane cyane tunafatanya n'urugaga rw'amasendika mu Rwanda sesta urebye mu by'ukuri urwego abaforomo bari bariho mu myaka yashize urebye mu by'ukuri kugeza mu gihe aya ngaya ubuzima bwabo bugenda buhinduka amahugurwa barayabona amasomo bagenda barushaho kwiga kuko urebye mu myaka yabanje umuforomo wari ufite navuga nk'urwego ruhanitse yabaga afite urwego rwa ADO nyuma yaho hakozwe ubuvugizi ibyiciro by'amashuri birazamuka bijya ku rwego rwa A1 bijya ku rwego rwa Bachelor A0 ku rwego rwa Masters kugeza uyu munsi dufite noneho afite PhD kuko mu by'ukuri umwuga wateye imbere ku buryo bugaragara aho ngaho ni kuri side yo guteza imbere umwuga noneho ku ruhare rwo kurengera ababyaza n'abaforomo mu by'ukuri turareba tugasanga haracyari urugendo rurerure ariko nanone hari byinshi bigenda bikorwa cyane cyane ibijyanye n'umurimo mu myaka yabanje wasangaga abarenze 50% ari ba bakozi bajyanye n'amasezerano umwaka umwe imyaka ibiri cyangwa se n'amezi ariko mu by'ukuri urebye iminsi none abarenze 50% noneho ni abakozi bagengwa na statut usange abakozi ba leta ibyo rero byagiye bikorwa ku bufatanye na minisiteri y'ubuzima kubera ubuvugizi twagiye dukora bitari ibyo rero gusa ubu noneho turi turashaka kureba ese ni gute ibyo batabonaga ndavuga nka horizontal promotion benefits ntabwo bazibonaga ariko ubu ngubu by'ukuri biri mu nzira yo kugira ngo bikemuke harimo n'ahandi nko mu bitaro by'icyitegererezo CHUB CHUKA promotion horizontal horizontal promotion yatangiye gushyirwa mu bikorwa ibyo twishimiye ibyo nibyo mwishimiye maze kuba mwagira ngira ngo uyu mwaka ni umwaka wahariwe mu by'ukuri wahariwe abaforomo n'ababyaza muri uyu mwaka inshingano zanyu hajemo indwara ya COVID-19 ishobora kuba yagiye ikoma mu nkokora ibikorwa byinshi byinshi bitandukanye nyega ko namwe byaba byarabagezeho mu by'ukuri byatugezeho uburyo twifuzaga gutegura uyu mwaka siko twabuteguye sinda ko wagenze mu myaka nk'itatu ishize ku bufatanye na campaign yitwa Nursing Now Campaign yashyizweho ku bufatanye na International Council of Nurses ndetse na WHO yari campaign kugira ngo mu by'ukuri dukangurire abantu bose muri rusange dukangurire isi dukangurire za guverinoma dukangurire abikorera kugira ngo abantu bainvestinge muri nursing ariko cyane cyane tugamije kuzamura profile y'umunasi umwaka wa 2020 uza kugerwa nk'umwaka w'abaforomo ku isi
byumvikana ko ari umwaka w'abaforomo mu Rwanda kugira ngo twishimire ibyo abaforomo bageza ku batuyisi ariko by'umwihariko abanyarwanda uburyo barushaho kubungabunga amagara y'abanyarwanda hari harateguwe byinshi ariko tuzakomwa mu nkokora n'indwara n'iki cyorezo tutwavuga yuko ahubwo kwe no kudukoma mu nkokora byatumye tugira imbaraga zidasanzwe tugaragaza uruhare rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu guhangana n'indwara zose muri rusange twita ku magara y'abantu ariko by'umwihariko guhangana na COVID-19 turi byuko ni gute twafatikanya n'izindi nzego kugira ngo duhashye kino cyorezo ngira ngo mwaribonye ko umusaruro mu Rwanda ni mwiza yego kugeza ngo burapfa abantu baragenda bakira ari benshi umunsi ku wundi ndetse urebye n'umuvuduko cyari kiriho igihe habagaho lockdown yego si wo muvuduko biriho uyu munsi none bigaragazwa n'uko guverinoma yamaze gufungura imirimo imwe n'imwe nubwo yose itarafungurwa twizeye neza ko ku mbaraga dushyiramo baforomo kazi n'ababyaza n'abandi dufatanyije uyu mwuga ndavuga izindi health professionals harimo n'izindi nzego bwite za leta mu by'ukuri ni ikintu cyiza navuga ngo abaforomo bagaragaje imbaraga bafite bagaragaje uburyo bafite umuhate uburyo bafite ubwitange kugira ngo babungabunge amagara y'abantu habona n'umwanya wo gukuru kubashima mu izina rya RNMU turazirikana neza imbaraga bafite turazirikana neza umuhate bafite tuzirikana cyane ubwitange ahangaha ntabwo nareka kubivuga byagiye bigaragara rimwe na rimwe bigaterwamo inzenya batese uriya w'i Rwanda nawe bamubona bakavuga bati se ubu ntayo uzanye ariko akemera ejo mu gitondo agasubirayo by'ukuri rero ni ibyo gushimira cyane kandi natwe nk'urugaga rwabo tubizeza ko tuzirikana akamaro bafitiye abaturage kandi ko tuzaharanira kurushaho kubahagararira kubavuganira ndetse no guteza imbere ngira ngo mbere yuko ngaruka ku bijyanye n'uruhare rwanyu muri ibihe bya COVID-19 ngira ngo ngane kuri Mireye ndetse n'abo ahagarariye nuvuga ngo kuba ino coronavirus yaraje muri ibihe ingaruka byarabagizeho cyangwa se namwe mwayibonyemo nk'isomo byaba byarabereye nk'isomo namwe bikabongera n'uwo muhate ngira ngo nawe ugire icyo bitubwira murakoze natwe iyi coronavirus iki cyorezo cyaje natwe cyatugizeho ingaruka nk'abanyeshuri twahagaritse kwiga nubwo hari uburyo bwa online turi gukoresha ariko amasomo asa nk'asubiye inyuma ariko nanone nk'abanyeshuri biga uforoma ndetse n'ububyaza hari isomo byaduhaye rikomeye rimwe na rimwe iyo umuntu yiga ikintu atarakibona aba yumva gisa nk'ikitabaho cyangwa kitazabaho ariko ibi bisa nk'ibyaduteguye kuko iki si icyorezo cya mbere kije si cyo cya nyuma hari n'ibindi bishobora kuzaza nyuma yaho byaradufunguye rero tumenya ngo ubundi koko umuforomo iyo ahuye n'icyorezo cyangwa umubyaza akwiye kwitwara ate rero byaradufunguye byatweretse noneho ibyo tuba twiga mu ishuri koko biriho kandi tugomba guhangana nabyo mpamya ko byatwunguye ubwenge ndetse byanaduteguye cyane ngira ngo dukomeje muri uwo mujyo n'ubundi uruhare rwanyu muri ibihe nuruko ubwo bagenzi banyu baheruka hano hari n'uwatugaragarije ko ari umwe mu bantu ba mbere bakiriye abarwayi ba mbere ba coronavirus mu Rwanda uruhare rwanyu noneho muri ibi bihe ni uruhe murakoze cyane uruhare rwacu ntiruri kure y'ingamba leta yashyizeho uruhare rwacu nk'abanyeshuri ni ugukomeza kubahiriza ingamba za leta kandi ikindi kirushaho cyangwa umuforomo ndetse n'umubyaza ahari nibyo bakorana n'abandi baganga ndetse n'abandi batandukanye mu kuvura abarwayi ariko hari umwihariko bagira umwanya wo kwigisha abantu cyane guha amakuru cyangwa gusangiza ababagana amakuru ari nacyo ngira ngo muri iki gihe basabwa cyane basangize ababagana ibimenyetso n'ibindi bitandukanye natwe aho turi tugomba gufasha abo turi kumwe bose bagahora bafite amakuru y'ibijyanye n'iki cyorezo ese kirindwa gite muri make ni ugufatanya na leta kirindwa gite
ese ni zihe ngamba nafata kugira ngo nkirinde ese ibimenyetso byacyo ni ibihe rero uruhare rwacu nk'abanyeshuri nuko igihe dufite icyo gupfusha ubusa ahubwo nicyo kugira ngo ibyo twize tubigaragaze hanze aho turi ndetse duha makuru nabo turi kumwe kuko hari icyo dufite kubijyanye n'iki cyorezo urakoze yee urakoze cyane mire hanyuma inosa hanyuma twagiye n'ubundi ku nsanganyamatsiko nyirizina uyu mwaka yari uwanyu hari uburyo mwagiraga insanganyamatsiko hari uburyo mwateguye noneho muvuze ati muraba covid iraje ntabwo bizatworohera kujya mu baturage nk'uko wenda twabikoraga mu myaka yabanje ubu noneho reka twitabaze wenda n'itangazamakuru ibidufashemo ariko nanone mukavuga ati ntitujye kure nanone iyi ndwara iriho kugira ngo dutange umusanzu wacu ku gihugu umusanzu wanyu rero mwawutanze gute cyangwa se uruhare rwanyu murakoze cyane mu byukuri insanganyamatsiko y'umwaka imeze nk'aho ari uruhererekane n'insanganyamatsiko z'imyaka yabanje ubundi ni Nursing a Voice to Lead Nursing for World to Health iyo bushize yari Health for All Health for byari nko kuvuga ngo tugeze ubuvuzi kuri bose ubu noneho ni isi ifite ubuzima bwiza ubusobanuro ko noneho nukurega handi ariko mu byukuri abonye ko hajemo kino cyorezo yego tumera nk'aho ibikorwa byagomba gukorwa kugira ngo insanganyamatsiko ishyirwe mu bikorwa bitigeze bikorwa cyane twibanze mu guhangana na ikwirakwizwa rya virusi ya corona ariko mu by'ukuri nabyo bikaba biri mu nshingano z'abaforomokazi n'ababyaza kuko uko byamera kose nubwo nta byorezo byabihari hari izindi ndwara zaba zihari ariko iyo icyorezo cyaje ubwo birumvikana ko nicyo hangana nacyo bwa mbere kurusha tuta ibindi rero ubwo twagiye kuri plan B yari ihari yo gukora ibikorwa bikorana n'abaturage muri komunote ariko ubu ngubu noneho twahisemo gukoresha itangazamakuru cyane kugira ngo tubwire abanyarwanda dufatikanye n'izindi nzego kugira ngo abanyarwanda birinde ikwirakwiza rya coronavirus ariko nanone tunakurikira ibikorwa by'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza aho bari hirya no hino mu gihugu ese itangazamakuru ridufasha kubereka yuko turi hamwe nabo turi hamwe nabo tubashyigikiye mu bikorwa byabo ariko nanone turushaho guhangana na kino cyorezo tuzirikana imbaraga bafite n'umuhate bafite mu guhangana n'iki cyorezo rero mu by'ukuri nibwo buryo twahisemo guserebura uko nabyita guserebura twerekana imbaraga dufite mu mibereho myiza y'abanyarwanda ngira ngo mu mujyi wa Kigali hari ukuntu hakunzwe bivugwa yuko ibintu byinshi byiza bisa nk'aho ari bibiri cyangwa se kwegera kubasha gutambutsa ibibazo byawe hanyuma iyo ugiye kureba mu zindi ntara bwo usanga mubasha gukorana gute biraborohera dufite tumaze kubona ko nta buryo bwo kuba abantu bagera mu ntara nta bikorwa bihuza abantu bamwe cyo ni kimwe icya kabiri nta ngendo zijya zambukiranya intara ariko mu by'ukuri dufite inzego zaranemiwe ku rwego rw'igihugu ku rwego rw'uturere ku rwego rw'ibitaro by'icyitegererezo Hôpital de France no ku rwego rw'ikigo ikigo nderabuzima rero nanone twadeveropye uburyo bwasimbuye ubwari busanzwe natwe tujya muri ntabwo monde digital yego ubu ngubu dukora ibikorwa byinshi biduhuza inama dukorera kuri video conference tugahuza abantu runaka ngo ngejo ejo mbere yuko tuzaba turi hamwe na BTN guserebura umunsi nyirizina n'ebyiri tuzaba twahereye mu guserebura umunsi wa forum n'abyaza muri Sashuka mu Rwanda aho ari muri Kigali ko nabo ntabwo bemerewe guhura tuzakoresha ubwo buryo kuburyo tuzahuza urwego rwa RNMU niveau national tuzaba turi kuri ofisi zacu duhuze department zose zo muri Sashuka ndetse n'ubuyobozi bwa Sashuka ku buryo mu by'ukuri ni kiraro yari igikorwa cyubahirije amabwiriza yo kwirinda ariko nanone kitatubuza guserebura umunsi wacu ubwo tugiye noneho kuri minisiteri y'ubuzima bwo mwakoranye gute minisiteri y'ubuzima birumvikana ko ntabwo twakora tuyishyuye ku ruhande ibyo ni ngombwa ko tugomba gukorana nayo urabizi ko niwe mukoresha navuga ngo
mukuru cyangwa se mugari w'abaforomo n'ababyaza ubuvugizi bwose dukora kugira ngo mero y'abaforomo ihinduke dukorana na Minisiteri y'Ubuzima. Minisiteri y'Ubuzima ubwo ni Leta y'u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda, ariko tunyeze muri Minisiteri titeri yacu ariyo ari Minisiteri y'Ubuzima. Rero twarakoranye, twagiye tugirana ibiganiro bigiye bitandukanye, cyane cyane tureba kuri protection protection y'umuforomo n'umubyaza bari hariya kuri tere bari guhangana n'uburwayi. Nubwo turimo turwane ku buzima bw'abaturage ariko nanone turwane ku buzima bw'abafasha gutanga ubuzima, aribo abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza by'umwihariko, ariko tudasize n'abandi bantu bose bakora kwa muganga. Rero hagiye kurwaye ibiganiro bigiye bitandukanye na Minisiteri y'Ubuzima, bakatwereka ingamba zihari. Mu by'ukuri tunayishima ko nubwo yakoze byinshi mu kurinda abaturage, yanakoze na byinshi mu kurinda kuba abaforomo n'ababyaza bakwandura. Umva ko kugeza ubu mu by'ukuri hamwe na protection ihari, kugeza uyu munsi wa none nta kibazo cyari cyavuka. Ngo ndahita njya kuri Mireye anabiduhamirize, wenda ku bijyanye no kwirinda kwandura, uburyo wenda muri risk, kuba muri high risk zone, kuba wa mugani mwe mushobora no kuba mwanahura n'abarwayi, ubuzima bwawe buba bukize mu kaga, kuko uburyo yanduramo ushobora kuba uburyo buri no hazi bunagoranye cyane mu bijyanye n'ubwirinzi. Nkamwe ku giti ku ruhande rwanyu, uburyo bwirinzi mwarabonye ku buryo mwakwishimira, ku buryo no mu miryango yanyu bashobora kuba bashyira impungenge, niba ngo ni nk'impungenge wamara izihe, uburyo ushobora no kwinda. Hari n'abantu batinya, bashobora no gutinya kwinjira mu mwuga wanyu, bavuga ngo ni umwuga uri ufite risk, udashobora kwishoramo, ushobora kujyamo ugiye kuvura ubuzima bw'abandi ariko nawe ubwawe bukaba bwagenda. Ikibazo kibyanye n'ubwirinzi cyane muri ibihe byo byari bimeze bite? Murakoze cyane. Twebwe turi ku mashuri kuko n'abari bari mu mastage baratashye kugira ngo bagume, abari muri stage bahise batanga. Ariko hari icyo navuga ngendeye kuri experience nabonye cyangwa n'ibyo mbona ku bigendanye n'ubwirinzi bw'abaforomo ndetse n'ababyaza mu kigihe cya COVID-19. Ariko buri gihe hari icyo umuntu wese uri kwa muganga mbere yo kurinda undi arabanza nawe akirinda, kuko utirinze za mbaraga zawe no kuzarinda abandi twazibura hakiri kare. Niyo mpamvu ni byiza ko mbere yo kurinda undi wirebaho. Dushimira na Leta y'u Rwanda cyane na Minisante n'izindi nzego, ibikoresho birahari. Abantu bari kwa muganga bafite, hari ibyo twita PPE, bafite imyambaro yabugenewe kuva ku mutwe ndetse kugera ku kirenge. Nibyo bita PPE. Nibyo bita PPE. Ibyo ngibyo arabyambara, ibyo bikamurinda. Iyo agiye mu kazi hari uburyo bagenda babakurikirana, bakabapima, nyuma yaho bakagiraho bakarabira intoki, bakagiraho bahindurira imyambaro bari bambaye, yava no mu kazi akongera akabihindura kugira ngo asubire mu rugo. Rero nta mpungenge imiryango y'abaforomo ndetse n'ababyaza ikwiye kugira, kuko Leta y'u Rwanda yarahagurutse irahari. RNM yakoze ubuvugizi, mpamya ko ahari hari ikibazo cy'ibikoresho byagiye biboneka ku buryo ubwirinzi burahari. Ubwo ntiyageze mu rugo ni kwa gukaraba, kubanza kwisukura bihagije kugira ngo atanduza abo mu muryango we. Nta mpungenge zihari kuko nta kazi kadafite risk. Akazi kose karimo risk, ahubwo ni ukumenya ngo ya risk irabarizwa hano nkwiye kwitwaramo gute. Rero nta mpungenge rwose, karibu ku banyeshuri bose bifuza kwiforoma n'ububyaza. Hanyuma ku bijyanye n'imbogamizi mwahuye nazo, noneho tujye ku mbogamizi, weti ibintu byaratugoye, twarabikoze dushyiraho imbaraga ariko byaratugoye, wenda ni naho hagiyemo ibintu byifuza, twifuza ko byagenda gute. Hari ibyo ushobora kuba usaba Abanyarwanda? Umwaka ushize nibwo nabonye ko mwasabye Abanyarwanda kuboneza urubyaro kugira ngo biborohereze no mu kazi kanyu. Hanyuma muri uyu mwaka ni iki mbogamizi mwabonye, ni iki noneho muheraho muri izo mbogamizi mwasaba n'Abanyarwanda? Ndetse ubwo na Leta birumvikana, nayo hari ibyo isabwa. Ndongera mbere ko ngeraho gato, ndagaruka kuri kiriya kijyanye na protection. Mu by'ukuri ubundi protection ntabwo yakabaye ireba umuntu umwe muri kino gihe. Yakabaye ireba Abanyarwanda bose, kuko wa wundi uri kuri frontline hariya, wa muforomo, wa muvuzi nasohoka
mwivuriro yirinze neza ashobora kuzahura n'undi utirinze. Yego. Mu byukuri rero ubwo bwirinzi iyo protection ntabwo igarukira ku muntu ukora kwa muganga gusa, iragenda ikagera kuri buri muntu uwo ari we wese wagira na contact n'undi. Ni nabyo Mireille yavugaga ko aho kugira ashobora kuyivana hari akajyana hari cyangwa akayivana hari akajyana hari. So rero iyo full protection niyo ikenewe kugira ngo turinde abaturage bacu, turinde n'abaforomo bacu. Ku bijyanye n'imbogamizi cyane cyane muri uyu mwaka, icya mbere mu by'ukuri gihari ni imbogamizi ijyanye n'umubare ingano y'abaforomo n'ababyaza ku bigo. Baracyari bake. Noneho aho haziye ikindi gikorwa nabwo cy'inyongera kandi gisaba imbaraga zidasanzwe, byasabye kubashyiramo imbaraga zidasanzwe. Aricyo bigeze kuvuga ngo kijyanye n'abantu batinya kwinjira mu mwuga bitewe na risike zirimo n'ibibazo bibamo. Uyu mwuga wacu ahanini ntabwo ari umwuga wo kujya gukora kubera yuko woroshye. Umwuga wo kugarura ubuzima abantu ntabwo ari ikintu cyoroshye, ibintu bisaba kwitanga rimwe na rimwe ubishaka ubikuye ku mutima. Hari ubwo abantu bakunze kwita ngo ni vocation, umuhamagaro. Kuko ni umuhamagaro, ntabwo wabona ubuzima bwawe bwajya muri risike hanyuma ngo ubushyiremo ubibona. Ariko kubera wa muhamagaro wawe wumva ko wowe uhari kugira ngo ugarure ubuzima abandi, uragenda. Rero iyo ni imbogamizi imwe, umubare w'abantu abaforomo n'ababyaza ku mavuriro uracyari muke, ariko cyane cyane mu bigo nderabuzima aho usanga harimo serivisi nyinshi. Umuforomo umwe usanga yenda ashobora kuba yakora muri serivisi zirenze imwe ku munsi. Ibyo bishingira ko umubare ari muto ugereranyije n'abaturage babakirwaho ngaho. Iyindi mbogamizi yagaragaye cyane cyane bigitangira ni iyo PPE, personal protection equipments. Ntabwo mu by'ukuri zahise ziboneka, n'izabonetse ntabwo zakwiriye ahantu hose. Byagiye cyane cyane kuri za site ziri kuri high risk, ntabwo ngo treatment sites no kuri quarantine sites. Ariko ahandi wasangaga harimo bakoresha masike, bakoresha na ga na sanitizer, nabyo mu by'ukuri wasangaga rimwe na rimwe aje kubaho za reputire za stoke bikaba byatuma umuntu aba exposed. Rero turanasaba ko mu by'ukuri izo PPE zirushwaho kuba zashyirwa aho zagenewe ku buryo buhagije, kwirinda mu by'ukuri yuko hazabaho reputire ya stoke, kandi muri kagahe gatoya habeho reputire ya stoke, birashoboka ko hakwanduramo abantu benshi. Yego. Hanyuma mu ntangiro wavuze yuko ibikoresho byasaga nk'aho by'ubwirinzi byasaga nk'aho biri hasi, ubu ngubu byarazamutse, ubona ko bishobora kuba bihari? Iya, ubu ngubu mu by'ukuri birahari, ariko cyane cyane kuri za site, kuri abantu bari direct n'abakekwa cyangwa se n'abarwayi. Ariko mu zindi serivisi hatarimo abo bantu bakekwa, ntabwo ari full equipped. Harimo izoga na masike, ariko izindi protection mu by'ukuri usanga rimwe na rimwe ntazihari. Bityo kuba zidahari ni hahandi wa muforomo cyangwa umubyaza ashobora kuba yaba exposed, bityo nawe akaba yajya muri karantine ategereje gupimwa, gusuzumwa. Bityo wa mubare tuvuga ko ari mutoya ukarushaho kuba mutoya. Rero ni byiza ko baba protected neza kugira ngo byibuze na wa mubare mutoya tuwukipinge usavinga abaturage. Hanyuma ku bijyanye n'umubare, umubare kukigomba kukiguma kugaruka, ikibazo gihora kigaruka, umubare uracyari mutura, umubare uracyari mutoya, yaba ari Mireille yaba ari nawe, ushobora kuba mwatubwire ubona ikibazo kizakemuka ryari? Ngira ngo ikindi kibazo kimaze igihe, ariko urebye gishingira ahanini ku bintu bitatu by'ingenzi.
icya mbere ni umubare w'abantu bajya kwiga nursing uracyari hasi yego icya kabiri nubwo uri hasi ariko n'abantu investinga muri nursing nabo ni bake investors ikindi cya gatatu ni treatment cyangwa kuvuga abari mu kazi bafashwe bate ubwo ngo ndagaruka cyane kuri salaire yego twabuze ko ari umuhamagaro ariko nanone uwo muhamagaro n'ubuzima uhamagarirwa gukora ikintu runaka nawe akeneye kubaho kandi akabeshaho n'umuryango bityo rero hakenewe ese ni iki yinjiza ari nabyo duhora dukora ubuvugizi kureba uburyo index mu by'ukuri yazamurwa bityo byibuze n'abandi bari mu mwuga be kujya gushakisha indi mirimo ibaha inyungu zirenze izi ngizi mu by'ukuri harimo abantu benshi batangiye kumera nk'aho bavamo bajya kwikorera kugira ngo barebe uburyo bateze imbere imiryango yabo impamvu bava mu by'ukuri bakajya mu yindi kariyeri itandukanye bakajya muri mu yindi kariyeri ubu dufite abaforomo bamaze kuba babaka dufite abaforomo b'abacuruzi dufite abaforomo babivuyemo bakajya mu zindi domaine ziri sosiyali aba nka za sosiyoloji za administrasiyo n'ibindi uko rero bagenda basohoka tutinjizamo benshi cyane ni hahandi tuzagera aho tukaba twagira ikibazo cy'abaforomo kuko ukuyeho n'abavamo kubera impamvu zabo bwite harimo n'abavamo kubera za bukuru ubu se urashaka kumva ko muri ibi bihe urabizi ko hari muri sekiteri zimwe na zimwe basabye ko hari abakozi bagabanya muri bo urambwira ko nta muforomo cyangwa umuforomokazi n'umubyaza wicaye utari mu kazi muri ibi bihe utari mu kazi yicaye ategereje birashoboka bitewe na kuko navuze ko impuru ya munini mu Rwanda tugira ni government minisiteri y'ubuzima yego kandi minisiteri y'ubuzima igendera kuri budget iri nayo iri limit niko navuga rero kuba ntabwo baba bafite ubushobozi navuga ngo buhagije bwo kuba uwitwa umuforomo wese yahabwa akazi ariko nanone dufite abikorera ku giti cyabo kugeza uyu munsi nanone kwa kuri bavuze ngo abakozi bamwe bahagarare mu bigo runaka kwa muganga ntabigeze ahagarikwa kuko ahubwo twari tugeze mu gihe bakenewe mubikoreraho naho nuko ngo basabwe gushyiramo imbaraga kandi nabo basabwe nabo ubwabo muri investment zabo bakenera kuzitera imbere kandi gutera imbere kwa business ni ukongera umubare w'abantu bagufasha kwinjiza yego barimo bandi abaforomo n'ababyaza ariko kugeza uyu munsi ntabwo turashyira umuntu warahagaritswe kubera impamvu za no kudawa hanyuma mireye kubera iki abanyeshuri batari kwita kuki n'umwuga wanyu abantu batawujyamo cyane ko mu bintu hagaragaje bituma umubare ukiri mutoya nuko hari n'abanyeshuri bantu bane ntavuga ngo ntabwo abanyarwanda bitabira kuwiga murakoze nagira ngo wenda se nkongera ku cyo JSG yavuze ku bijyanye n'impamvu tubona ko abaforomo n'ababyaza bakiri bake ntabwo ari igisubizo wavuga ngo ndavuga ngo muri uyu mwaka cyangwa uyu n'uyu ibyo bintu bitatu yavuze koko nibyo ariko by'umwihariko muri uyu mwaka wiswe umwaka w'abaforomo ndetse n'ababyaza ariko hari ibintu byinshi byatumye witwa umwaka w'abaforomo n'ababyaza icyo ngira ngo nongereho hari report ya mbere yasohotse nursing report ndumva yarashyizwe ahagaragara itariki 7 z'ukwa kane isohorwa na World Health Organization irashaka gusobanura nka nursing career ya nursing irakuraje abantu kwinvestisamo kuko igihe cyose hazabaho investment nini mpamya ko n'abazayijyamo ari benshi ndetse na motivation zikaba nyinshi motivation rero niziba nyinshi abantu bazayijyamo ku bwinshi bayinjiremo kandi bayikore neza rero iyo report iramutse yubahirijwe koko mpamya ko uwo mubare wakwiyongera ku kigendanye n'ikibazo mwari mumbajije impamvu abanyeshuri batakunda kwinjira muri nursing ni iyi cyangwa na midwifery ahanini ni uko
ntago bayizi impamvu uvuga ko batayizi nuko abenshi basiko medicine general medicine ariyo ari bwo buganga gusa ntago bazi ibijyanye n'ubuforomo niyo mpamvu twari dufatanyije na RNM hari igikorwa yari gutegura natwe twatekeje ko turafatanya cyane mu bikorwa byose turanabashimira cyane by'umwihariko turifuza ko habaho ubukangurambaga mu secondaire abana bakiri bato bakamenya makuru bakamenya nursing ni iyihe ese koko itandukaniye he na medicine yigwite ibirimo ibikorwa birimo ni ibihe mpamya ko aba banyeshuri bari hasi baramutsamenye nursing bayijyamo ariko igihe cyose bakiyitiranya n'ibindi bitandukanye ahajya kwa muganga bambaye imyenda y'umweru bose akabitaba abaganga icyo gihe niyo mpamvu usanga umubare ugenda uba muto ikindi wenda nakongeraho nuko bashobora kuba hari amakuru wenda atari meza bumve ya motivation iturutse ku bakuru rero igisubizo mbona gikomeye ku bijyanye n'icyo kibazo nuko bayaforma kubaha amakuru tukamanuka bakiri bato bagakura bazi ngo nursing ni iki akayijyama yizi kandi ayishaka hanyuma tukiri kuri ibyo iyo ugiye kureba usanga itsina byombi ubisangamo ku kigero kingana wenda ibintu bitangaje urebye histoire ya nursing yatangijwe n'umugore itangizwa ikorwa n'abakobwa ndetse n'abagore bonyine ariko ubu biratangaje kuko uri kujya mu ishuri ugasanga 70% n'abahungu abantu bango abahungu barenze ku kigero bamaze kuba benshi wenda iyo ugeze kwa muganga usanga abagore igitsina gore aricyo kinini kwa muganga ariko ubu ngubu mu mashuri abahungu baraturutumo bari kure cyane hanyuma niki kizere waha inosa ko mu minsi iri imbere mubare wenge ukurikije wa mugani nabo mwigana n'ababari inyuma ko bishobora kuba wenda hari ikintu kiri guhinduka ndetse n'izo ngamba muzanye zo kujya mu mashuri matoye mukatangira mukabashishikariza umwuga ndetse no kubamara impungenge uko byibuze mu myaka iri imbere tutazongera kumva ikibazo cy'abaforomo cy'ubuke murakoze impungenge namara bakuru bacu RNMU nta zindi nuko tugiye kumanuka duhugure barumuna bacu tubaha amakuru tubakundisha umwuga kuko umuntu wamuhaye amakuru meza ukamukundisha ikintu ntiyareka kukijyamo kuko abenshi uzarebe niyo umwana akiri muto ukamubaza ese ushaka kuba iki ndashaka kuba umuganga kubera iki ndashaka kwita ku bantu yego rero bakeneye ko icyo gitekerezo bagize bato kibagumamo kugira ngo kibagumemo nuko tumanuka tukabaha ayo makuru impungenge rero tugomba kuzibamara tumanuka hasi duhugura barumuna bacu mpamya ko nibakurana amakuru mubaruziyongera yego ndumva ari icyo gisubizo yego urakoze cyane hanyuma anze tujye noneho kuba investors ku bintu bijyanye n'abo investors kuki noneho abaye investors niba hari nabo mwavuganye nizi impungenge ubona bagaragaza kuko ubona ko igiye kurebona ko ari bo bashobora no kuzaza bakemura ibibazo byose urebye mu by'ukuri ntabwo twigeze dukora deep assessment kureba kubera iki investors badashora amafaranga muri nursing na midwifery ariko kubiganiro bito twagiye tugirana n'abantu bagiye batandukanye ni uko mu by'ukuri uyu ni umwuga uhenze umwuga uhenze icyo ni kimwe usaba ibikoresho ariko nanone nta environnement ya investissement muri nursing yego ntabwo mu by'ukuri itanga amahirwe ku bantu bashaka kuinvestisamo badafite ubushobozi bwo hejuru cyane ikindi cya kabiri ni impungenge zo kubona abanyeshuri icya mbere ni umwuga kuwiga birahenze ariko iyo ugiye gukora birahenduka ni ikibazo kiri aho ngaho rero niba uziga umwuga uhendwa ariko wajya ku isoko ry'umurimo ugahenduka bizatera abantu benshi impungenge zo kubijyamo rero strategi nta zindi ni kurushaho gukora mobilisation muri investors ariko nanone tuganira n'aba policy makers kureba uburyo bashyiraho environment ibafasha gukora investment muri nursing na midwifery of course
tujyana none no kubakoresha kureba uburyo ese ni gute motivation yazamuka ni impande zose ugenda none bizatinyura babanamireye ivugaga uziko urebera mbere yuko mbese yize nasinga usanga nasinga ayijyamo nayo apasiyonari ifite yo gukunda abantu gufasha abantu ariko harimo nanone niyo motivasiyo bikamukosa kuba yakwijira nanone kandi investors babonye ko ibyo bashora mu mafaranga nabo bayagaruza cyangwa se babona abantu ntekereza ko muri kuri bitabuza gushoramo amafaranga hanyuma bigenda gute no kugira ngo ubundi turabizi ko nta kintu ushobora kugurana ubuzima uvuga ngo mwuga utanga ubuzima bwawe hanyuma kuba ari cyo kintu cya mbere kinahenze bigenda gute kugira ngo bigereho bibe bihenze yaba ari ukubyiga bibe bihenze yaba ari no kubona ubwo bufasha bwabyo byera ibintu bifite agaciro hanyuma noneho mubabikora mubatanga ibyo bintu byose iyo bamaze kuba nka produit fini umuntu ashaka ko bamaze kuba produit fini kuki ari bwo noneho bagenda bakajya guhenduka bakaba aribo bahenduka we arimo aratanga ikintu gihenze ubuzima yabyize bimuhenze noneho niwe ugiye guhinduka noneho akaba ari ugiye kubahenduka byagenze gute aho ngaho naba ndabivuga ku ruhande rumwe ndabivuga ku ruhande ruhande rwa nka aranemye nubwo tutifuza ko bikomeza kumera gutyo ikibazo gihari workforce muri health sector ni kimwe mu gutwara amafaranga menshi cyane ndavuga mu mishahara guhemba mu mahugurwa abagenerwa kuko buri gihe umuntu ukora kwa muganga asabwa gukora yego ikindi nanone kuri side yindi nubwo hajyamo igice kinini cya budget dukeneye kucyongerwa kucyongerwa noneho wa muntu uzaza gukora uwo mwuga azawukore awishimiye kuko ari motive mubyukuri nicyo kintu nicyo tugamije ni nacyo nasi nawe kampeyini yari igamije kampeyini y'imyaka itatu tumubiriza abantu investors kuko nka buriya turamutse dufashe nk'urugero ibitaro byigenga ntabwo bihemba kimwe n'ibitaro bya leta kubera iki bidahemba kimwe bamwe bagendera kuri bije ya leta ibitaro bya leta ntabwo bicuruza yego kwita ku muturage ku magara y'abaturage bayo ariko ibitaro by'abikorera business niko nari gusanga na tarifu bagendera kwishyura serivisi ntabwo ari izindi usanga hari n'uburyo bw'ubwishingizi butemewe bikagira ingaruka ku mafaranga yinjira amafaranga yinjira akagira ingaruka ku cyo uhemba rwose iyo dufite aba investors benshi kuko iyo ndoka bakora investment muri nursing schools bakora na investment muri mu magushinga ibitaro za clinic zikaba nyinshi bityo byibuze bizangaja abafundi n'ababyaza benshi ku buryo nayo produit fini bavugaga izaba motive biciye aho ngaho ariko by'ukuri imbogamizi ziracyari aho ngaho ni uko umubare munini w'abaforomo baforomokazi n'ababyaza bakora akazi ko kuvura bakorera leta kandi leta iba yarishyiriyeho ngo azahembwa hanyuma ko usanga n'ubundi buri gihe leta yishyira ikintu cya mbere bishyira ni ubuvuzi bwo ku baturage bose ubwo byo ntibyaba biri mu bice intege ba rwiyemeza bavuga ati nshobora kuza nkabura n'abumvura kuko leta hari uburyo yorohereje ibijyanye n'ubuvuzi aho hari n'abubonera ubuntu bitewe n'ibyiciro barimo ibyo by'ubwabyo ntibiba mu bibazo bishobora kuba bituma aba investors batabizamo aho ngaho ntabwo navuga ko by'ukuri ari imbogamizi kuko urebye byonyine abamaze kuzishinga bagenda batera imbere kurusha uko batangiye ikindi leta ibaha navuga ngo ni feva kuko tarifu zabo ziba ziri hejuru kurusha iza leta amasiranse yose yaba ya leta yaba n'ayigenga yemerewe gukorana n'ibyo
n'ibigo by'ubuvuzi kugira ngo barusheho kwinjiza amafaranga noneho babashe kubaho no guhemba abakozi neza no kurushaho kwagura ibikorwa byabo. Mu by'ukuri rero ntabwo hari imbogamizi, navuga ngo kuri ku ruhande rw'abatekereza kuba bashora amafaranga muri ibyo ngibyo, kuko narebye ni nabwo niyo serivisi abantu bakenera nta na publicity y'abantu, yego nta no kwamaza kwabo. Ngira ngo leta muri rusange rero ubwo muyisaba iki? Hari nimuye n'abantu muvuganira n'abantu banyu, yaba ari aba banyeshuri bakiza barimo barinjira baza bakomanga ku muryango kugira ngo wenda bazaze bari no mu kibuga musa nk'aho mwateguye. Mu by'ukuri icyo dusaba guverinoma ndetse n'icyo twakomeje kuyisaba, ariko nanone tunashimira n'ibyagiye bikosoka, kuko iyo urebye umushahara abantu abaforomo bariho uyu munsi wa none bakora mu bigo bya leta utandukanye n'uwari uriho mu myaka navuga itatu ishize, bisobanura ko nabo mu by'ukuri babona uburemere bw'ikibazo, kuko urebye abantu bagenda bava mu kazi buri mwaka bagenda bashobora kwiyongera, kuko bashobora kwiyongera ni ko leta navuga ngo ijya mu kibazo cyo kugira serivisi zikwiriye abaturage nk'uko iba niba yariyemeje. Rero mu by'ukuri icyo twayisaba ni gushyiraho navuga ngo politiki ya navuga ni retention strategies, retention y'abakozi ya mbere motivation ni ukuri ishyizeho motivation abantu bakaba motive umuntu aramugumana icyo ni kimwe. Ikindi ni uko yarushaho gufatanya n'abandi bantu batandukanye kwagura amarembo yo kugira ngo abikorera bashore muri sekiteri y'ubuzima, bityo noneho na guverinoma ubwayo izoroherwa kuko izaba izi neza yuko serivisi z'ubuvuzi zigenda zirushaho kuba nyinshi zihabwa abaturage bayo. Hanyuma reka njye kuri Mireye noneho. Mireye se nk'utubwira mu bihe bya coronavirus kuva mu kwezi kwa gatatu ibikorwa byinshi byarahagaritswe harimo n'amashuri n'ibiki, noneho ubu ngubu ho bavuze yuko barapije bati mu kwa cyenda nibwo amashuri azongera gusubukura, imbogamizi mwahuye nazo kuba bongera igihe kugeza mu kwa cyenda, kuko twagiye tubona mu bindi bigo urugero hari nk'abanyeshuri bari baragiye banaguma hehe banaguma mu bigo bari barimo, ubu bakeneye bamaze kubona ko ibintu byongera bakeneye gusubira mu miryango yabo, benshi baba mu ntara. Iki ibibazo byanyu byo nk'umuntu nawe unabahagarariye hari ibyo bagiye bakugezaho muri kubasha kubikemura gute, muri gukora na RNM gute kugira ngo n'ibyo bibazo babagerere n'aho mutabasha kujya? Nakoze ngira ngo ku kigendanye n'abana bari barasigaye ku ishuri uyu munsi isaha ya saa moya ariko ntabwo ari mu makampisi yose nk'i Rwamagana, Huye, Rusizi, makampisi ari hanze ya Kigali batangiye gupimwa kugira ngo basubizwe bajyane babashe kubatahana. Rero icyo ni ikintu dushimira cyane, ni ikibazo cyatanzwe ndetse dushimira cyane n'inzego za MINEDUC, Kaminuza y'u Rwanda, Minisiteri y'Ubuzima, kuko bagize uruhare mu gufasha abana kuba bagera mu ngo zabo, gusa ntabwo birarangira, uruhare rwabo ruracyakenewe. Ibyo ndavuga wenda kuri Kaminuza y'u Rwanda, ariko hari kaminuza zigenga nk'iyo twita UKA cyangwa y'Abadventiste, hari izindi kaminuza nyinshi zigifite abana bataramenya icyerekezo cy'aho kugana. Ubuvugizi rero buracyakorwa kugira ngo abana basubizwe mu ngo zabo, kuko amezi ane biragoye kubaho nta buse nta kigomba kwimenya. Yego, turabasaba kugira ngo bakomerezeho kandi dushimira naho bagejeje badufasha. Imbogamizi zo ni nyinshi twahuye nazo, ni nyinshi kuko niba wavugaga ngo bamwe bari gusoza umwaka mu kwa gatandatu abandi bakawusoza mu kwa cyenda, ariko urabona ko bibaye nk'ibidindira cyane. Rero icya mbere abanyeshuri baricaye ntacyo bakora usibye gushakisha ibyo bakora bitandukanye, cyane cyane ni situation igihugu irimo, igihugu kirimo ntago byoroshye kuba wabona icyo ukora, aho abakozi benshi bari gukorera no mu rugo. Rero nabyita ko bari muri chômage, reka bariko mbyita bari muri chômage, aho usanga benshi cyangwa bamwe muri bo bashobora no
kwirengagiza ingamba za leta bakajya gushaka imibereho ugasanga babusanyije n'ingamba ziriho rero imbogamizi ni nyinshi bari muri chômage ntacyo bakora ariko nanone mpamya ko atari igihe cyo gupfa ubusa hari byinshi twakora ndetse nkeka ko ari umwanya duhawe wo kurebe se niki twakora igihe tudafite tutari kudepanda ku ishuri cyangwa iki munagumye muri carrière yacu tugumye no muri carrière yacu rero hari byinshi byakorwa abanyeshuri aho bari hari byinshi byakorwa umwanya ntupfa ubusa kandi bakomeze bitegure cyane cyane kaminuza twagize amahirwe ntago twebwe tuzasubira inyuma no gukomeza aho twetugejeje nk'urugero mu bijyanye n'ubuzima mvugiye wenda kuri kaminuza y'u Rwanda n'izindi kaminuza zigenga kwiga biracyakomeje turacyakomeza kwiga dukoresheje e-learning programs rero babyitabire kugira ngo tureke guta igihe nawo ubundi ngo imbogamizi ni nyinshi cyane cyane ko n'ubukungu bugenda bumera nabi natwe biratugiraho ingaruka ariko guhangana na tugomba guhangana nazo twirinda kwi COVID-19 ikomeza gukwirakwira yego kuri education cyo bikuri gira ngo tushimire ibigo bimwe na bimwe byakoze ari nacyo mbere yaravuze cya e-learning ariko turifuza ko byaba umuco cyangwa bigakwirakwizwa no mu bindi bigo ibigo bimwe na bimwe bitazabasha kuba yaba mu buryo bizagira ingaruka ku banyeshuri bacu bitari gusa ntabwo tukongera gusa abanyeshuri bacu muri nursing school yego ariko mu by'ukuri n'abandi banyeshuri muri rusange ntekereza ko nta n'umunyarwanda wakabaye umwe ajya imbere undi asubira inyuma kandi bose bari kuri porogaramu yesi ngira ngo turimo kuza korera mu by'ukuri byashyirwamo imbaraga noneho aho kugira ngo batakaze umwanya Ya ngira ngo turi no kugana ku musozo inosa umufasha ni icyo usaba abanyarwanda muri rusange muhe bya kwirinda coronavirus mu rwego rwo kuborohereza n'akazi ndetse na leta muri rusange ndetse n'urugaga muri rusange n'abanyamuryango banyu murakoze cyane icyo twasaba abanyarwanda by'umwihariko by'ikigo cya COVID-19 ni ukurushaho gushyira mu bikorwa imezero zashyizweho ingamba zihari hari aho tunyura tugasanga abantu bafite agapfukamunwa ariko bagashyize ku buto ntabwo ari byo ni byiza ko agapfukamunwa kaba agapfukamunwa akambare neza kandi agakoreshe nk'uko bikwiriye akarabe intoki avuye ahantu ari rusange cyangwa se yakoreshe hand sanitizer rimwe na rimwe yaba ari ahantu muri zone ikekwa cyangwa se ahantu hari abakekwa akageza kwambara na ga rero hamwe n'izindi ngamba zashyizweho abandi abatajya muri ya mirimo yafunguwe bakaguma mu rugo bagakunze gukorera aho bari ariko by'umwihariko n'abandi bakora tugakora twubahiriza ariya mabwiriza rero icyo navuga ngo nasaba abantu bagenzi banjye b'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza n'abandi bakora kwa muganga muri rusange ni ukurushaho gushyira imbaraga mu kurwanya COVID-19 bisaba ko twakwigaragaza kuruta uko dusanzwe twigaragaza ibyo dusaba leta ni byinshi ariko natwe dukore tuyereke ko dushoboye yego ntekereza ko ibikorwa byacu nabyo bizadufasha bizivugira bityo na burundu ubuvugizi bukora bugere ku ntego zabwo kandi buhabwe agaciro guverinoma rero icyo nayisaba ariko mbere yuko nyisaba nongera nyishime kuko mu by'ukuri iyo iza kudashyiraho ingamba nk'izi ngizi ntabwo twakabaye turi aha ngaha tugira ngo twakabaye turi ahandi hatari aha ndetse byaragize n'ingaruka no kubakora kwa muganga ariko ingamba zashyizweho zafashije abantu gukora gutanga serivisi zikwiriye kandi nabo barinzwe nibyo dushimira leta cyane ariko noneho tuyisaba kimwe nakomejeho kare gucunga ko abantu baguma mu ngamba neza mu ngamba neza nta kindi kugira ngo ni uko abantu baba poroteje
bityo na ba muri wagira ubwoba akuri kuri ubwoba ukavuga bitewe n'uko abona ko yego ari full equipped bene none ntagisaba gutekereza gutekereza kuri motivation abaforomo n'ababyaza bagira ibyo bidabivugira iki ndabivugira ko by'umwihariko ku baforomo n'ababyaza nuko motivation ya kambyitusha ushobora kuba kuri ntabwo niwo urebye uba uri hasi ugereje n'abandi bantu turi muri iryo domaine yego ya sante aba medecin abandi muri za farumasi ndi kusanga abaforomo aribo bari uri hasi rero hamwe n'uyu musaruro twatanze nagira ngo bawurebe baho agaciro bityo na motivation nayo izamuka nanone nkayisaba ko yarushaho kontininga gufungura abikorera ndetse no kubakangurira uko rimwe na rimwe bagenda bafasha izindi domaine muri investment yego cyane cyane nko muri za ICT hari uburyo government igenda supportinga iyo domaine mu bucuruzi busanzwe none basupportinga investment muri nursing abantu baze b'investingemo not only muri nursing schools ariko no muri no gufungura amaclinic hospitals muri rusange usanga rimwe na rimwe hariho abayeho amabwiriza akakaye yego ni akakari kubera ubuzima bw'abantu bagiye gukorana nabwo ariko nanone hashyirwaho uburyo bwo kuyakakaza no kuyakurikirana ariko no gufasha abantu gukora investiment murushaho rero kuyisaba kurushaho gufasha abanyeshuri bari mu ngo batazagira umuntu mu by'ukuri basigaye nubwo tuzi neza ko harimo bimwe mu bice by'icyaro e-learning itagira kuzaba ikibazo nawe mu by'ukuri nshimira bagenzi banjye bari ku ruhembe rw'imbere mu guhangana n'iki cyorezo kandi tubakwiye ko tubari inyuma urakoze cyane niyo hari ijambo rya nyuma wavuga ubwira yaba ari ibyo usaba ugeze gusaba abanyeshuri gukomeza kwiga ntibahagarare nubwo harimo COVID-19 hari ikindi wabasaba mbere na mbere ndabanza gushimira ndashimira by'umwihariko RNM kuko niba yaduhaye umwanya iradufasha umunsi ku wundi cyane nk'iyo turi kwizihiza ibijyanye n'umwaka w'abaforomo umunsi w'abaforomo umunsi w'ababyaza nibo badufasha mu buryo bwose bushoboka mu bijyanye n'inama ibitekerezo financially muri make babatuba hafi cyane kandi ndabashimira kuko bari kudutegurira ikibuga reka bariko mbyita mpamya ko nituza dusanga nursing na midwifery igeze ku rwego bayishakamo ni ukuri ibisubizo bizabaho abanyeshuri bazaboneka abantu bazakunda umwuga bakore neza rero bari kudutegurira ikibuga kandi ntabwo tuzabatenguha ikindi ndashimira cyane leta y'u Rwanda kuko yabashije guhangana n'iki cyorezo mu buryo bwose bushoboka ingamba zagiye zishyirwaho nshimira abaforomo badutanze mu kazi ababyaza kuko bari gutanga imbaraga zishoboka imbaraga nyinshi aho bishobora kubaho bagakora amasaha arenze bagakora bafite risike nyinshi ariko ndabashimira kuko bari gukomeza gutanga imbaraga zabo cyane by'umwihariko hari abashobora gutekereza ko kuba tutari gushobora kwizihiza umwaka w'ababyaza ndetse n'abaforomo ari nko gutsindwa cyangwa ari failure ariko reka mari impungenge ntabwo ari failure kuko mpamya ko iki cyorezo nikiramuka gishize mu Rwanda cyangwa ndetse no ku isi ahubwo izaba ari success nibwo tuzavuga ngo rero mpamya ko kuba turi muri iki cyorezo bitavuze ko duhagaritse kwizihiza umwaka wacu rero ndagira ngo ngire icyo saba abanyeshuri bagenzi banjye mbere na mbere twubahiriza ingamba zashyizweho twirinde mu buryo bwose bushoboka kugira ngo turinde gukwirakwiza iki cyorezo ikindi saba abanyeshuri bubahirize gahunda zo kwiga za e-learning programs ariko nanone saba cyane abarimu kaminuza y'u Rwanda ndetse n'izindi kaminuza zitandukanye iyi e-learning program isaba connection isaba machine cyangwa n'amasmartphones aha rero hari abana batabifite nk'urugero ndebeye kubiga mu wa mbere muri kaminuza y'u Rwanda nta n'umwe urabona imashini ziriya duhabwa na za positive
rero mu gihe bari gushyiraho e-learning program batekereze no kuri abo bana batekereze kwa dafite iyo network twebwe dufite kugira ngo nituramuka tugeze ku ishuri ntuzasubira inyuma ariko nanone tuzagira abo dusiga inyuma babitekerezo cyane kandi kindi bategure bigendanye n'ibihe turimo kuko hari nk'umwana muri iki gihe ari kuvuga ngo ngiye kuba nkora ibi hari abari mu buhinzi ukambwira ngo uramuha timetable yo kwiga kuva ku wa mbere kuva saa moya kugera saa kumi n'imwe icyumweru kigashira ugasanga uwo mwana ubusanzwe yarabeshejeho na bourse ugasigara wibaze se ko bourse yahagaze amasomo akaba akomeje nkaba ndi gushaka imibereho nzabihuza gute n'amasomo rero abayobozi badufashe kugira ngo e-learning program inozwe kugira ngo igire n'umusaruro kandi ku banyeshuri bose ikindi saba abanyarwanda muri rusange njya nibaze se nuko masque bazisa agapfukamunwa cyangwa bari bakwiye kuzita agapfukamunwa n'amazuru nibyo udupfukamunwa twarabonetse dushimira na leta y'u Rwanda inganda n'ibindi bitandukanye kuko baradukoze kandi turaboneka ahantu hose mu farmasi ariko nanone abanyarwanda bamenye uburyo dukoreshwa ntaga agapfukamunwa kambarwa ku munwa kuko kiswa agapfukamunwa ugomba kugapfuka ku mazuru yego no ku munwa kandi twirinde gukomeza kugakoraho ni kuri amahirwe kuko mpamya ko ubwirinzi bukomeye si ukugura agapfukamunwa cyangwa kukambara ahubwo uburyo umenya uburyo ugafata uburyo ukambara uburyo witwararika igihe ukambaye ikindi kandi nababwira icyorezo nticyahagaze kuba twara funguriwe amayira atandukanye ubucuruzi bukongera bugakorwa serivisi zigatangwa ntabwo icyorezo cyahagaze ahubwo ubu ngubu nibwo turamutse tutitonze cyakwirakwira kurushaho reka rero dukaze ingamba kugira ngo dufatanye na leta yacu tuve muri iki gihe cy'icyorezo kandi zaba ari insinzi kuri twese yego ngira ngo murakoze cyane reka mbashimire umuntu wari ubaje igihe amashuri azatangira ubwo ni mu kwa cyenda n'abashyashya keretse ni abashyashya ntabyo tuzi ntago ubu gahunda turi kugenderaho niya mineduke yatanze yavuze ko amashuri yose azatangira mu kwa cyenda haramutse hari impinduka ubwo babimenyesha reka mbashimwe ngira ngo umwanya wanyu hano kuri BTN TV murawuhorana buri munsi ngira ngo nk'uko mwabyemeje ubukangurambaga bwanyu bukaba buzakomereza mu itangazamakuru cyane cyane hamwe na BTN TV reka mbashimire ngira ngo n'undi munsi ni karibu hano kuri BTN TV reka nshimire n'abanyarwanda mwese mwari mudukurikiye mbabwira ko gahunda za BTN TV zo zirakomeza Kanyomba Samadativa nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus nitwa Habimana Mignonne Mariette abansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramira ikibazo afite turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifashe nitwa Kwishaka Denise namuraga mu Rwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ugomba mu rugo nitwa Ntavuki Viviane turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus urwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki guhana intera no kuguma mu rugo murakoze nitwa Niyoyita Didas corona cyangwa covid-19 iriho indwara iriho ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara abarwayi rero ntibarembere mu rugo nibatugane turahari ku bwabo murakoze ubu butumwa nubwo urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU Abaforomo n'ababyaza bakora umurimo w'indashyikirwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ese wari uzi ko umubare wabo ungana hafi na 1/2 cy'abakora mu rwego rw'ubuzima ku isi? Nubwo byifashe gutya ariko hagati ya none n'umwaka w'2030 hari icyuho cya 9 million z'abaforomo n'ababyaza bakenewe ku isi. Niyo mpamvu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryabatije uyu mwaka 2020 umwaka w'abaforomo n'ababyaza. Ibihugu byose bigakangurirwa gushyira imbaraga
mu guteza imbere umurimo w'abaforomo n'ababyaza kugira ngo babeho neza bityo bakomeze bagira uruhare mu kubungabunga amagara y'abaturage. Muri uyu mwaka 2023 no mu gihe kizaza urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNM rwashyizweho ngo rurengere runakorera ubuvugizi z'abanyamuryango barwo babarirwa mu 1800 ubu rwiteguye gukorana n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bakomeze bateze imbere uyu mwuga w'ingirakamaro mu buzima bw'abaturarwanda binyuze mu mahugurwa ahabwa abaforomo n'ababyaza kubongerera ubushobozi n'ibindi byose byabafasha gukora kinyamwuga. Twese rero duhagurukire gushima no gushyigikira abaforomo n'ababyaza bafatiye runini ubuzima bwacu. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU.